kongeye kubasuhuza kandi tubaha ikaze kugira ngo dukomeze tuganire ijambo ry'Imana. Ni muri cya kiganiro twise urufunguzo rw'imigisha, muri kumwe n'umukozi w'Imana Pastori Rurangirwa Emmanuel. Ndagira ngo aho uri hose uce bugufi tubanze dusenge Imana. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, tugushimiye akanya keza duhaye kugira ngo twumve ijambo ryawe. Turasengeye umuntu wese uteze amatwi aho ari hose, Mwuka Wera musobanurire, twumve icyo uvugana natwe, twumve ijwi ryawe. Ijambo ryawe rirahumuriza, rirasana, rikubaka, kandi nanone ryongera imbaraga umuntu ucitse intege, riza nk'amasezerano y'ihumure, kandi riramo igisubizo cy'ibyo dusengera. Niyo mpamvu rero umuntu wese musabiye ngo yumve icyo wamugeneye muri uyu mwanya. Urakoze kubera hose icyarimwe, kandi imitima yacu yizi, kandi ntacyo uhishwa, uzi byose kandi ukanashobora byose. Tubisabye twiringiye kutwumvise mu izina rya Yesu umukiza wacu, amena. Ndagira ngo nanone twongere turebe ijambo ry'Imana byahishuye Yohana ibice 3 umurongo wa 7 kugera kwa 8. Byahishuye Yohana ibice 3 umurongo wa 7 kugera ku murongo wa 8. Indwa rwandiko rwandikiye abi Philadelphia. Wandikire marayika w'itoro ry'i Philadelphia uti: wera kandi ukuri, ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura ntihagire ukinga, kandi ukinga ntihagire ukingura. Aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe, dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye, kandi ntawe ubasha kurukinga, kuko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye, ntiwihakane izina ryanjye. Amen. N'iri jambo ry'Imana niyo nsanganyamatsiko ngo urufunguzo rw'imigisha. Aha muri iyi mirongo yombi harimo iryo jambo ry'urufunguzo, urufunguzo ngo rwa Dawidi. Uwera kandi ukuri, ufite urufunguzo rwa Dawidi, ubone ufite urufunguzo rw'ibyawe nawe, kandi nanone urwo rufunguzo ruvugwa ibyo rumaze n'icyo rukora, ngo uwo nguwo wera ukuri ni ufite urufunguzo, arakingura ntagire ukinga, yanakinga ntagire ukingura. Ubwo rero uwo ni umwami wacu Yesu Kristo, arera kandi ni umunyakuri, ibyo avuze arabikora, ntabeshya, ntaryarya, ntahinduka. Uwo rero niwe nongera kukwibutsa ngo wizere ko afite urufunguzo rw'ibyawe, kandi iyo yakinguye ntawe ushobora gukinga. Nubwo hari ababishaka gukinga, ariko iyo yakinguye ntawe ushobora gukinga ngo bikunde. Nanone kandi iyo afite icyakingiranye ntawe ushobora kubikingurira, nubwo wahata gute ukagerageza gute ntabwo byakinguka. Uwo rero niwe uzi imirimo yawe, aranakuzi, arabizi byose. Nanone ngo ashyize imbere yawe urugi rukinguye, ntawe ubasha kurukinga, ntabwo byashoboka. Ni urufunguzo rw'imigisha. Aya magambo wongere uyatekerezeho, wongere wumve ko nawe urufunguzo rw'ibyawe ubona byananiranye, ubona bidakinguka. Yewe wakoze uko ushoboye kose, kandi uragerageza, kandi nanone hari n'abandi bagufashije ngo bagerageze bifunguke cyangwa bifungurirwe, ariko ntabwo byakunze. Hari uwera kandi ukuri, Yesu Kristo, nongera kukwibutsa ngo ni ufite urufunguzo rw'ibyawe. Aha bivugwa Dawidi, ariko noneho ni wowe ubwawe ni ufite urufunguzo rw'ibyawe uyu munsi. Umwingingo uce bugufi imbere ye, maze akingurire bya bindi byawe bitakinguriwe, bimaze igihe bikingiranye. Nanone kandi hari ibyo ushaka ko byavaho, abikingirane byo kongera kwegura umutwe ngo bikomerere nabi. Ubu ni ufite ububasha. Bantu bahaguruka bakagerageza, bakagufasha, kandi ni byiza gufashanya, bafite ubushake, yewe bafite ubwitange, bafite icyo babikoraho, ndetse banahere ku byo bakoreye abandi, cyangwa bigeze bakora cyangwa bakoreranye nabo ubwabo, bakakingura ibintu bigakinguka, kubera imbaraga bafite, n'ubushobozi bafite, n'ubushake bafite, n'ubwitange bafite, n'uburyo bafite. Ariko noneho rero hari aho bananirirwa, kuko ari abantu bakingura kwa kundi bahoze babikora, nk'uko babikoze ejo, cyangwa babikoreye undi ejo, cyangwa babikorewe nabo, bakagerageza bwa buryo bwose bikanga, bikananirana. Wera ukora taje ngo akingure, bigakomeza bikibana, bigakomeza bigakingwa. Ariko noneho yisaha yageze, uwo mwami wacu ukuri araza agakingura, ntagire ushobora gukinga.
nibyo koko nanone akorera mu bantu, akoresha abantu, ariko atabahaye urufunguzo, atabahaye imbaraga, atabahaye ubushobozi, atahaserutse, atahabonetse, birakomeza bigasa nk'ibikinze. Bantu bikabayobera, bikabacanga bati kwejo twakinguye gutya bigakunda, ko twabikoreye kanaka bigashoboka, ko twanyuza ha bigakunda, noneho bigenze gute? Uwo mwami wacu ntago yemera ko tumumenyera ngo duhore tumukoresha uko dushatse cyangwa igihe tubishakiye, ahubwo ashaka kutwereka yuko dukwiye guca bugufi imbere ye no kuza gushaka mu maso he, ndetse nanone no kumwubaha no kumwumvira. Rero wera kandi ukuri, umva ufite urufunguzo rw'ibyawe. Nanone kandi hari ibyo wigeze kubona bikuva imbere, birakinyira ngo biragenda, ariko urashyigura ntibishyiguke, wakwigizayo ntibikunde. Ibyo nabyo byanga gukingiranwa, ariko hari uwera ufite urufunguzo rwabikingirana, urabikingirana ntibigende, bikongera bikaza. Ubwo ni ukuvuga ibi nyine urwanya, wigizayo ariko bikongera bikaza. Hari umwami witwa wera w'ukuri, ufite urufunguzo rw'ibyawe, yakingirana ibyo ngibyo bikagenda. Urufunguzo rw'imigisha, umugisha wo kuregerwa n'Imana, umugisha nyine w'ibihe byiza, umugisha w'iby'umwuka bifatika, umugisha w'imbaraga z'Imana, umugisha ndetse imigisha isanzwe y'uburyo bufatika ku ruhande rw'umubiri, byose uwo mwami arabitanga. Urwo rufunguzo ararufite, dufungurira iby'imigisha yo mu ijuru y'iby'umwuka, dufungurira imigisha ibifatika bindi by'umubiri, byose urwo rufunguzo rurabifungura. Ni urufunguzo rw'imigisha. Ndarukwifurije muvandimwe, buri wese ararukwiye, buri wese ararukeneye. Rero umunsi ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana mu Migani ibice 22 murongo wa 4. Imigani 22 murongo wa 4, nuwo murongo wonyine handitse ngo wicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Imana yacu ishimwe cyane. Urufunguzo rw'imigisha. Hari igihe umwami wacu Yesu Kristo ashaka ko tugira icyo dukora, natwe ubwacu tubigiramo uruhare. Urufunguzo rwo ruba ruhari, aba rufite koko rw'imigisha itwerekeraho, ariko natwe tukagira icyo dusabwa. Kenshi mu gusenga kwacu tukasaba Imana, tukayinginga, kandi ni byiza, ariko nanone tukibagirwa yuko natwe dufite icyo twakora ngo rwa rufunguzo rukore. Nubwo ruhari tukavuga ngo byapfiriye, tukibaza aho byapfiriye, ariko nyamara wenda ari twe byapfiriyeho. Birashoboka yuko urwo rufunguzo rwawe mpamvu rudafungura ya migisha ngwize, hari icyo usabwa gukora, hari icyo wasabwa udakora. Rero uyu murongo nubwo ari umwe, uyu murongo wa 4 mu Migani 22 harimo ibice bibiri. Cyambere ni urufunguzo nyine, turabonamo urufunguzo. Urufunguzo rugizwe n'ibintu bibiri. Noneho rero ibyo wakora kugira ngo urufunguzo rukore neza, ku murongo uyu murongo mu ntangiro zawo harimo ibintu bibiri. Icyambere ngo kwicisha bugufi, wicisha bugufi. Icya kabiri ngo akubaha Uwiteka. Ibyo bintu byombi bituma urufunguzo rwawe mwama kufitiye rukingurira ibyawe kandi bikaza. Umva neza, wicisha bugufi. Cya kabiri akubaha Uwiteka. Turaza kubona ingororano cyangwa imigisha ye n'ubundi nayo ngo n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Ibyo nta muntu utabikenera, ariko noneho urabikwiye, buri wese arabikwiye, arabisaba, arabihararira, ariko ukibagirwa urufunguzo rubifungurira nawe ko hari icyo usabwa kugira ngo rufungure neza kandi mu buryo bwihuse. Aya magambo abiri atuma urufunguzo rw'ibyawe rushobora gufungura neza bikaza kandi nk'uko ubyifuza, nk'uko bisaba Imana. Umva, kwicisha bugufi, iri ni ijambo rikomeye kandi na benshi. Kenshi umwana w'umuntu akunda kwishyira hejuru, akumva nyine ari ikize hejuru, ariko ca bugufi. Cyubahiro ni cy'Imana, bimenye neza. Ca bugufi, niba
hari ibyo ugomba gutunganya bitunganye. Ca bugufi, niba ari ugomba gusaba imbabazi zimusabe. Ca bugufi, kuko urufunguzo rwawe ruragomba gukora. Hari ibyo ukeneye ushaka gusingira Imana yakubwiye uharanira, ariko menya neza rwa rufunguzo rw'imigisha kugira ngo rukore imirimo yarwo. Hari icyo usabwa nawe ubifitemo uruhare nyine. Kuba byarakingiranywe ushobora kuba abigizemo uruhare. Ca bugufi rero, tekereza witonze. Hari ibyo umwuka akubwira, hari ibyo ubwirwa, nguce bugufi. Niba ari icyo ugomba kwihana, cyihane. Ca bugufi imbere y'Imana, ca bugufi imbere y'Imana. Inyungu ni izawe kugira ngo urufunguzo rufungure neza. Ca bugufi. Cya kabiri, wubaha Uwiteka. Byombi biragendana. Dusomye mu rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice 5 umurongo wa 5, umurongo wa 5 duhere hagati gatoya nyine. Aha umurongo wa 5 kugera ku murongo wa 6 ahanditse ngo mwese mukenyere kwicisha bugufi kugira ngo mukorerane, kuko Imana irwanya bibone n'abicisha bugufi ibahera ubuntu. Nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana kugira ngo ibashire hejuru mu gihe gikwiriye. Imana yacu ishimwe cyane. Iri ni ijambo ry'Imana. Mugaragu w'Imana Petero aranditse uru rwandiko nawe urwumve, kuko urakeneye ko ibintu byawe bifungurirwa, imigisha y'Imana ikuzaho. Kandi ni byiza rwose, twese twifuza imigisha, ariko noneho hari ibyo usabwa kugira ngo urufunguzo rukore neza. Si uko rudahari, si uko rwananiwe, ahubwo ushobora kuba ariwe warunanije, kandi urasaba iyo migisha yawe. Umva rero, umva uko Petero yandikiye ab'icyo gihe, ariko ni ijambo nawe nanjye ritureba ngo nuko dukenyere kwicisha bugufi. Ca bugufi muvandimwe, ca bugufi. Kandi nanone kuko Imana irwanya bibone, naho abicisha bugufi ikabahera ubuntu. Imana irwanya bibone. Rero uramenye utarwanywa n'Imana, kubera ko uri umwibone. Ubwibone bwawe ca bugufi, kandi ibyo ufite ukuri bishimira Imana. Cyubahiro ni cy'Imana. Wikwibona ku by'ubuzima. Ca bugufi, shimira Imana ibyo ufite, ikongere n'ibindi, ariko kwishyira hejuru. Wisuzugura Imana. Niba hari ibyo gutunganya bitunganye, kandi kwicisha bugufi urumva ni wowe ugomba kubihitamo kugira ngo usingire n'ibindi Imana iguteganirije. Bikore utagombye no kubitegekwa n'abantu, tegekwa n'umutima wawe, kuko ibyo ushaka nawe urabizi. Kandi iri ni ijambo ry'Imana rireba umuntu wese mu rwego arimo ubwo rwose. Imana y'icyubahiro. Duce bugufi nyine imbere yayo ukuri kose. Ibyo wumva umutima nama ukubwira ko bidatunganye, ca bugufi ubireke, uhinduke. Ca bugufi nubitekereza neza, urumva inama z'Imana, urumva impuguro mu mutima wawe, urumva icyo Imana ikubwira, ukwiye kureka ugaca bugufi ukakivurira. Ca bugufi utarindiriye kuzahura n'ibindi bibazo bikomeye cyane. Imana yo mu ijuru iguha umutima ucishije bugufi. Kandi nanone nk'uko twamaze kubisoma ngo irwanya bibone, abicavuge bahera ubuntu. Umva wigira umutima wibona muvandimwe. Kandi nanone ngo muri munsi y'ukuboko, nuko mucishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye. Munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana. Imana niyo ikomeye, Imana irakomeye. Ca bugufi imbere y'Imana, munsi y'ukuboko kwayo gukomeye. Iri ni ijambo nawe ukwiye kumva ari iryawe, ukaritekerezaho, kuko urashaka imigisha myinshi kandi urayikwiriye. Kandi nibyo koko urayishaka, urayikeneye, imigisha y'iby'umwuka, guhemburwa mu buryo bw'umwuka, ndetse no kumva imbaraga z'Imana zikorera muri wowe. Ariko nanone nibifatika bindi, urakeneye n'ubutunzi. Ubutunzi Imana itanga burimo gahunda yayo, butarimo uburiganya. Ibyo nabyo bikwiriye, imigisha yose ikakugeraho. Ariko kumva, ca bugufi. Cyo ni ikintu gikomeye cyane. Ca bugufi. Bantu nyine bishyira hejuru, ntabwo urufunguzo rwabo rukingura neza. Ariko ca bugufi. Icya kabiri twabonye bigendana ngo nukumvira, nukubaha Uwiteka. Ubaha Uwiteka Imana yawe muvandimwe. Ubaha Uwiteka Imana. Ubaha Imana. Byakorohera nyine usuzugura umuntu, ariko nabyo si byiza, kuko iyo usuzuguye umuntu burya usuzuguye Imana yamuremye. Umva uramenye,
ubaha abakuyobora, ubaha ababyeyi, ubaha abo mukorana, ubaha abo mubana, ubaha Imana yawe cyane kurutaho, ubaha Imana unayumvire muri byose. Byose birimo uru rufunguzo rwo gukingurira ibyawe. Umva, urashaka imigisha y'Imana kandi uranayikwiye. Umva iri jambo rikomeye cyane, wicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye cyangwa ibyo akiwirwa bikamugeraho. Ni bya bintu tugiye kwinjiramo bitatu. Noneho tumaze kuvuga kuri uru rufunguzo, ibyo bitatu umuntu wese arabishaka, ajya bikenera. Icya mbere twabibonye muri uyu murongo, ubukire. Icya kabiri ngo icyubahiro. Icya gatatu ngo n'ubugingo. Bibintu rwose nta muntu utabikenera. Ubifite uko bitatu buri umuntu wuzuye, kuko hari ibigufasha ukiri hano muri ubu buzima hano ku isi, hari n'ibizatuma ubona ubugingo buhoraho ukabaho iteka mu munezero wa Kristo. Umva neza rero, ariko nubwo byose tubyemerewe, ariko aribyo tugomba gukora natwe, kuko ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa kandi ntwaraneza kugishamo imbaraga. Rero ibi nawe urabikwiye, urabikeneye. Niba hari n'ibyo ufite muri ibi ngibi, hagomba uburinzi bwabyo n'ubusugire bwabyo kugira ngo ubigumemo, kuko Satani ahora ashaka kubikunyaga. Umva rero, rwa rufunguzo rugizwe n'ibintu bibiri: kwicisha bugufi, kubaha Uwiteka, ingororano y'uwo muntu kandi ukwiriye nawe. Ni ibintu bitatu. Aha ngaha rero ni urufunguzo rw'imigisha rutwinjiza muri ibi ngibi, nawe ugomba kwinjiramo. Icya mbere ngo ubukire. Ubukire Imana itanga, ubukire butarimo kuriganya, butarimo kwiba, butarimo guhuguza, butarimo amanyanga y'uburyo bwose. Ubukire ni wa muntu wavuze ngo ukire ukijijwe, unakizwe ukize. Byombi bije Imana iguha umugisha. Ukire ukijijwe, unakizwe ukize. Ntabwo ari bibi, byose biturutse ku Mana, biturutse ku Uwiteka Imana. Kandi ubwo bukire tukunda kuvuga none n'iyi migisha dukunze gushimangira dusubiramo ko turayikwiriye tukiri hano mu isi, ndetse turayikwiriye. Ya yindi yitwa paralele y'imbangikane y'iburyo n'ibumoso, iby'iburyo n'iby'umwuka byinshi by'ibumoso nanone n'iby'umubiri bifatika, biradukwiriye, turabikwiriye, turi muri uyu mubiri. Rero umva neza, ubukire nawe umva, ubwo bukire niba hari n'ubwo ufite, shimira Imana yabuguhaye, ariko komeza bugufi imbere y'Imana, komeza wubaha Imana kuko umenye neza hari abandi babuhoranye batakibufite. Ingero ni nyinshi. Rero umva, kandi hari n'abatakiriho, ntago bwashobora kukurinda mu gihe ugihumeka. Rero tegura neza, zirikana guca bugufi. Shimira ati, ndagushimiye ko wampaye ubukire, ndagushimiye ko wangenje gutya. Niba ari ubutunzi bw'umwuka, niba ari impano z'Imana, niba ari ubutunzi bwo mu isi bufatika, byose ni byiza. Uzirikane ko ntabyo wapfukanye, nabyo ni ubuntu bw'Imana bwatumye ubigeraho. Ariko noneho rero, niba ushaka n'ibindi, zirikana guca bugufi. Niba warabonye binaza, ca bugufi muri byo, ubaha Imana yabiguhaye, kuko ntacyo urusha n'uriya, ntacyo urusha n'abariya. Umva, n'ababihoranye batakibifite nabo nyine ntacyo barusha. Uri umuntu nawe, kandi nanone n'abatakiriho babisize ntacyo wabarushaga. Ariko noneho rero, wowe ugihumeka, ntabwo bibwirwa utakiriho. Umva, wowe ugihumeka, umva, ca bugufi, ubaha Imana, kandi ubwo bukire ubwitondemo, ubwitwaremo neza. Nanone kandi uri usaba Imana kugira ngo ikurindire, iguhe uburinzi kandi n'ubusugire bwabyo. Imana idufashe. Nanone kandi iyo umuntu akiriho bayumva yakongererwa, yava ngo izajya mu bundi akomeza kwaguka, nabyo ni byiza cyane. Ari mu by'umwuka nifatika bindi, Imana ikwagure. Ariko urufunguzo rwo kugira ngo komeze kwaguka, ubyibuke ko ari uguca bugufi no kubaha Uwiteka Imana yawe, wicishije bugufi nyine. Imana ishimwe. Nanone kandi hari icyerekezo ufite, hari ibyo ushaka kugeraho, hari imishinga yawe, hari ibyo uteganya gukora, kandi ni byiza. Tukiri mu isi tugomba gukora nyine no gushaka uburyo n'imibereho. Wumva muvandimwe, rwose ibi bintu, uru rufunguzo ntabwo rubangamira inyungu zawe, ahubwo rutuma ziza neza. Ufite umutima uboneye cyo gucira urubanza ku kintu icyo ari cyo cyose, yuko wahemukiye, yuko wariganije. Umva, ca bugufi, cyoro kibi kibana, ubaha Imana, kandi noneho haranira kugera koko kuri ubwo bukire. Ni byiza biturutse muri gahunda y'Imana,
hari abantu bumva ngo ntabwo ngo umuntu ngukijijwe cyangwa se wahimana ngo ntiyakira, yakira ariko umucyo, ariko bukire nk'ubwo n'ubugendanye n'ijambo ry'Imana no guca bugufi no gukiranukira Imana, Imana ikabitanga. Na ba Salomo na ba Dawidi n'abana ba Abraham barafite ibintu, ni byiza cyane iyo bivuye ku Mana no muri gahunda y'Imana. Ariko noneho rero umva urufunguzo rubizana ni urunyine. Abakiranutsi batoranyije nibo nanone byaturagaho buca bugufi no kubaho Uwiteka, ibyo byombi. Ariko rivuze ngo ntunakore ugakora n'ubundi ibyo ukora byose ubikore ukiranuka, uca bugufi wubaho Uwiteka, wumva ufite umutima utakurega ikibi, nta buriganya muri wowe, uri umunyakuri. Kuko rwa rufunguzo twasomye rwa rundi ruri mu byahishuriwe Yohana 3:7 n'uwera kandi ukuri. Ufite urufunguzo rwa Dawidi, afite urufunguzo rw'ibyawe rw'imigisha nyine, n'uwukuri n'uwera. Ruva harimo kubaha Imana, harimo guca bugufi, harimo gukiranuka, harimo kwezwa, harimo kwihana no gutunganira Imana. Urwo rufunguzo rero niko rufungura imigisha mwene nk'iyo ngiyo iza nyine. Umutima utagucira ubanza, kuba biriganije, kuba wabyibye, kuba wakoze amanyanga, kuba wakoze uburiganya bukomeye. Umva muvandimwe, ndongera kukwibutsa ngo ubukire nawe urabukwiriye, kandi ubwo bukire nanone umva bugende bwuzuzanya iby'umwuka bikurimo, iby'umubiri ubifite. Ukire ukijijwe, ukizwe unakize, kandi nanone byose ni Imana ibitanga. Utise none ko nkijwe ntanakize, shimira Imana igiguhaye. Mumva nkubwire nanone, byaba ingorane, byaba agahinda kubura byose, n'ibyo by'isi ntubifite, n'iby'umwuka Imana itangira ubuntu nabyo ukabibura. Umva neza, nta buhangange bundi, nta bundi buhanga, nta mashuri yandi, nta kumenya kundi, nuguca bugufi kubaho Uwiteka, ukindi cyari gisa nacyo. Ubundi Imana yagutungisha mu by'umwuka, nibindi yashaka ikabizana, uko bizanye kose ukabyakira. Bitaraza gumana ibyo ufite, ubaha Imana, ca bugufi ukomeze guca bugufi, ugendane n'Imana yawe. Imana yacu ishimwe cyane. Icya kabiri twavuze ko ari bitatu, ibyo nyine bituruka muri rwa rufunguzo rw'imigisha twise ngo guca bugufi no kubaho Uwiteka. Nanone icyubahiro ni irindi jambo rya kabiri. Urwo rufunguzo rufungura ibyo bintu bitatu: ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Uriya murongo wa 4 wonyine mu Migani 22:4. Icyubahiro, nta muntu wapanga icyubahiro giturutse ku Mana, ugihawe n'Imana. Aho byanyura hose nacyo ni byiza, ariko wikwishakira icyubahiro Imana itaraguha. Oya, wikora buriganya n'amanyanga kugira ngo wenda usuniku undi ukijemo atari Imana ikiguhaye. Wimugambanira cyangwa ukora ibindi bintu bibi cyane. Oya, cyangwa ngo ushaka ibindi wakora kugira ngo hari ujye muri icyubahiro. Umva nkubwire muvandimwe, icyubahiro Imana itanze ntabwo gicira umuntu urubanza. Ca bugufi ubaha Imana, isaha yawe nigera urakibona. Ariko nkubwire, ibyo nabyo n'uburenganzira bwawe. Icyubahiro nawe uragikwiriye, urashaka promotion, urashaka nyine kubona icyubahiro. Kandi nibyo mwana w'umuntu niko ateye. Yewe ni Imana twizera, ni Imana dukorera, ni Imana twubaha, ni Imana yaturemye, nayo ikura icyubahiro cyayo. Niyo mpamvu ngo icyubahiro cyanjye sizagihundi. Nawe icyubahiro cyawe rero uragikwiriye. Rwa rufunguzo rw'imigisha rero rwo guca bugufi kandi ukubaha Imana, kubaho Uwiteka. Ingororano yawe ni ubukire, n'icyubahiro nacyo kirimo. Imana irabitanga. Ariko umenye neza, nibona bitaranaza, menya neza ko ubwo hari impamvu zishobora kuba ziguturukaho. Ntabwo uciye bugufi mu mutima, Imana iragenzura. Kandi abantu bashobora kutabimenya, kuko umutima w'umuntu ni kure. Ushobora kuba rwose ucisha bugufi mu mutima yewe, ariko Imana itagombera gukoresha ibyuma bya tekinoloji byakozwe n'abantu n'abahanga. Imana igenzura ikamenya abantu bakureba gusa inyuma nuko wambaye, ariko Imana iragenzura, ifite igipimo gikomeye kitagomba kunyura muri tekinoloji zindi, ikakumenya ko nta guca bugufi. N'ibyo unavuga ni ukwiyerurutsa, ariko nusha bugufi. Umva rero, inyungu ni izawe. Ca bugufi muvandimwe, yewe imbere yuko abantu bayibona, Imana ibone kandi bishimbe. Bashobora kutabibona no kutabimenya, ariko Imana yo nigira ikitanga, nigira ikirema ikanagikomeza. Umva
icyubahiro uragikwiriye. Imana icyo yaguhaye igufashe kukirinda, ariko nawe ubigiremo uruhare. Ca bugufi. Umva rega, dukunze kuvuga ngo kubihabwa ni kimwe no kwirinda ni ikindi. Niba unabifite birindishe guca bugufi no kubaho Uwiteka Imana. Imana ishimwe cyane. Urwo rufunguzo Imana iguha rw'imigisha rukingirane ibyabigukuramo n'ibyabikunyaga n'ibyabyangiza n'ibyabyonona. Umva neza, ubu icyo cyubahiro uragikwiriye. Nanone ubaha Imana, menya ko cyubahiro ari cy'Imana. Ubaha Imana iyo yatumye ibyo byose ubifite, itumye uri muri uyu mwanya. Hari abandi bawushaka batawufite, batanawurimo. Hari ibyo bashaka kugira nk'ibyo batarahagera. Umva neza, Imana yishimye, icire bugufi, yubahe, kuko hari abandi bari babirimo wisanga aribo birimo. Hari abandi nabo wabishaka ntibabirimo. Hari ibyo bari bafite ntibabifite. Hari ibyo nanone abandi bashaka kugeraho batarageraho. Ibyo ufite, cyubahiro ufite, yishimira Imana, kirindishe guca bugufi imbere y'Imana no kuyubaha no kuyikiranukira no kuyikorera, kandi ndetse no gukora ibyo ishaka. Icyubahiro ndakwifuriza ku rufunguzo rw'imigisha uyu mwanya turimo kuganiraho. Wumva neza urwo rufunguzo ko Imana irukubikiye, ariko ni wowe nanone ugomba kuruha uburenganzira bwo gukora. Ni wowe warukoresha, kuko ni wowe bigiriye umumaro cyane. Rero ntuguca bugufi ndetse no kubaha Uwiteka. Nanone tugeze kuri iri jambo rivuga ubugingo. Iri ni ijambo rikomeye cyane. Ubugingo, bintu bitatu, rufunguzo rw'uyu munsi twizeho, rwawe, rw'undi wese, rwanjye. Umva, ibintu bitatu ndumva buri wese abikwiye. Umuntu wese Imana yaremye abikwiye. Guca bugufi, kubaho Uwiteka. Umva, ubukire, ninde utabushaka, ninde utabushaka, ninde utabuharanira. Umva, icyubahiro, ninde utagishaka, ninde utagiharanira. None ubugingo bwa none, ariko cyane n'ubuhoraho, ubugingo bw'iteka. Bya bindi byose bizarangira. Yego, bwa bukire igihe kizagera burangire. Yego, nanone cya cyubahiro byagihoro bizarangira. Kuko ufite ubukire bukomeye kandi ni byiza, uri muri uyu mubiri, muri iyi si, ndetse n'icyubahiro gikomeye cyane, urwego rukomeye cyane. Umva, igihe kiragera nyine, munsi hahandi muri ya metero 1 n'igice ntizarenga 2, hahandi uzaruhukira, bizaba birangiye. Nta nubwo banagushyingurana n'amadolari menshi n'amayero n'ibindi byinshi, nta nubwo ibyo tubiziranyeho twese, niko biri. Icyo gihe bizaba birangiye. Ariko ubugingo buhoraho rero, ubugingo buhoraho turabyizera, abizera ijambo ry'Imana. Uko ni ukuri kw'ijambo. Umva neza muvandimwe, ca bugufi bigishoboka. Nanone kandi ubaha Imana yawe, kiranuka, gendera mu gutunganira Imana no kwezwa no kubonera, maze ubundi rero ukiri muri uyu mubiri, Imana iguha ibigukwiriye, iguha ubwo bukire. Kandi ereganyurwa, ndagira nkubwire, iri jambo ryitwa ubukire harimo n'ijambo ryo kunyurwa. Unyurwe n'ibyo ufite n'ukuri, kuko byaragaragaye kenshi. Nta n'umuntu uvuga ngo nakize byarangiye, bayumva ashaka kongera. Yabona ati ndashaka kongera, kandi uko bifite biya byinshi niko n'ibijyana biba byinshi. Nanone uko ubutunzi bwiyongera, niba ubusohora bikaba byinshi, nawe ushaka bakaba benshi. Akumva yakwaguka yakongera. Nibyo rwose, kwaguka ni byiza cyane, ariko bimenye neza ko kunyurwa bigendana no kunyurwa harimo no kubaha Imana. Imana, ndakubashye, ndagushima ibyo umpaye n'ibyo ngezeho. Noneho ariko igihe kizagera nabwo uhagararira aho ngaho, ubisigira abandi, kuko nawe ibyo wasaze, ibyo ufite kenshi nibituruka ku bandi, kuko ntabyo wavukanye mu ntoki, nta n'ibyo waremye bindi. Umva, nanone nibiva ku bandi, nanone nawe bikuvaho bikajya ku bandi, kuko abantu nibagirirane. Ibyo uzi, ibyo ufite biragenda bikajya ku bandi, nanone abandi nabo bakazana ibintu bikakugeraho. Nuko iby'isi bimera, bigenda bizunguruka rero. Ariko nubwo biri gutyo nyine, waba ukomeye woroheje, kunyurwa nabyo tubisaba Imana. Ariko hari ubugingo rero, hari ubugingo. Uwaba yarapfiriye mu mwami azazukira ubugingo buhoraho. Uzaba akiriho, impanda y'Imana ikavuga, azazamurwa. Ibyo ntabwo ari ibipindi by'amadini, ntabwo ari byashyizweho n'abana. Ni ijambo ry'Imana, ni ijambo ry'Imana, ni ijambo ry'Imana. Ubyumve neza, ubyemera utabyemera, si uko bizaguma. Ubyumva utabyumva, Yesu azaza. Kandi umva neza, ubu bugingo rero, ubugingo ntabwo butangwa
n'umwana w'umuntu. Nta muntu utanga ubugingo, ni Imana ibutanga, nawe arabukeneye. Yagufasha, yaguhugura, yakuganiriza, yagusengera, yakwijambo ry'Imana nk'uko, ariko nta muntu utanga ubugingo, ahubwo twese tubukomora kuri Kristo Yesu, umwana w'Imana. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo, kugira ngo uwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ngubu rero twese dufite uburenganzira, twese turaba Imana yaremye, kuko waremwe n'Imana. Nta muntu wakuremye, nta ruganda rwagucuze, nta n'uruzacura abantu, ni Imana yaturemye, iradukunda. Rero ubwo bugingo yabuturikiye, ariko urufunguzo rutuma tubwinjiramo rero n'urwawe n'urwanjye. Menya neza ko ari jyewe bireba, guca bugufi, kubaha Uwiteka, gutunganira Imana, gukiranuka. Birakureba muvandimwe, ese urashaka ubwo bugingo? Ese urashaka ubugingo buhoraho? Kuko ibyo bintu bitatu biri muri murongo wa 4:22 imigani ngo ushaka wicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye bizamubera urufunguzo. Ibyo bintu byombi yinjire mu bukire Imana itanga, ubukire bw'umwuka n'ubw'umubiri bufatika. Icya kabiri nanone abona icyubahiro nyine Imana imwubahisha. Icya gatatu abona ubugingo. Imana ishimwe cyane, ndabikwifuriza ibi bintu byombi uko ari bitatu, urufunguzo rw'imigisha, imigisha yose nkwifuriza ibigendera kuri ibi bintu bitatu, byose bigendana byuzuzanya, kandi ubukire buri mu icyubahiro Imana itanze, ariko buri mu bugingo butatandukiriye ngo bitume nyine ugenda uko bidakwiriye. Imana igufashe, Imana igushyigikire, Imana ibigushyiremo kandi ikugire neza. Ngiye kurangiza mu kanya nanone urwandiko rwa mbere rwa Petero, ibice 3 murongo wa 10 kugera ku wa 12. Ngiye kuhasoma mbere yuko dusenga. Urwandiko rwa mbere rwa Petero, ibice 3 murongo wa 10 kugera ku 12. Handitse ngo, kuko byanditswe ngo, ushaka gukunda ubugingo no kubona iminsi myiza abuze ururimi rwe rutavuga ikibi, n'iminwa ye itavuga iby'uburiganya, kandi azibukira ibibi akora ibyiza. Ashaka amahoro yakurikire kugira ngo ashyikire, kuko amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi n'amatwi ye ari ku byo basaba, ariko igitsure cy'Uwiteka kiri ku nkozi z'ibibi. Imana igufashe cyane, ntukabera gusobanurire. Umva, urashaka amahoro yakurikire uyashyikire, urashaka iminsi myiza ukiri muri ubu buzima, urufunzo rw'imigisha Imana igahora ifunguza ibyawe. Umva, ca bugufi, ubaha Uwiteka, irinde icyaha n'igisa nacyo, irinde bibi. Umva, Imana irwanya bibone, ca bugufi muvandimwe. Umva rero, iri jambo naryo nigukore ku mutima, Mwuka Wera ari gusobanurire. Ni wowe ubwawe rero, ni ufite guhitamo, bya bindi byose wabuze wategereje kubyaza ntibizi, hari aho byapfira. Wewe uravuga uti nabakana aba n'uyu. Umva, abo ntago babikingirana, Imana itabikingiranye. Rero Imana yakinguye birakinguka, ahubwo banza wisuzume. Byoroha cyane kureba ku bantu, ariko ntiwirebeho, irebeho none uyu mwanya. Bese uciye bugufi, ese uraho Uwiteka, ese uratunganye, ese nta cyaje gucira ubanza, ese nta kikurega mu mutima. Niba giha rero, saba Yesu imbabazi, uti Mwami mbabarira, mubwire uti mbabarira. Noneho nakubabarira rero, rwarufunguzo rwaza rw'imigisha ukingure, winjire muri ubwo bukire Imana iguteganyiriza, kandi hamwe no unyurwa n'ibyo ufite. Bishobora kuzira rimwe, bishobora kuza ruto ruto, ariko Imana irabitanga. N'icyubahiro bishobora kuza buke ni buke, kikanaza rimwe, ariko ushima Imana ugeze. Umenya ngo hari n'abandi batakumeze nkanjye. Nanone ubugingo wishimire kuzagira amaherezo meza, ukabona ubugingo buhoraho. Mwuka w'Imana gusobanurire mu izina rya Yesu, amina. Tugiye gusenga. Ca bugufi buri hose muvandimwe, urufunguzo rw'imigisha, imigisha y'iby'umwuka ifatika bindi urabikeneye nawe, ariko ca bugufi usaba Imana imbabazi, Imana imbabarira. Reka niba utarakizwa, saba Yesu imbabazi akubabarire, no munyambabazi. Kuko nubwo udakijwe, ariko ibyo ushaka nabyo, urashaka icyubahiro, urashaka se nanone ubukire, urashaka n'ubugingo urabukwiriye. Niba waraguye warasubiye inyuma, nawe wari umuntu w'Imana, wagenda uvuga uti kuki bitaza. Umva, tekerezeho wumve niba udafite uruhare mu kubihagarikisha. Urufunguzo rurahari. Umva rero, ca bugufi, ubaho Uwiteka, garukira Imana, garuka mu murimo wayo, wikwivumbura, wikitotombera Imana, wireba ku bantu. Umva, irebeho ubwawe, urebe bitatunganiye Imana, maze Imana ikwakire. Yesu akubabarire kandi agutunganye. Tugiye gusenga. Umuntu wese uciye bugufi akumva yihanye, akumva
usaba Imana imbabazi. Reka tugusenge nawe kandi usenge usaba Imana imbabazi. Dusenge. Mana turagushimiye, Mana turaguhimbaje mu izina rya Yesu. Iri ni ijambo ryawe kandi rikoze ku mutima w'uyu muntu. Arashaka guca bugufi koko, kuko iyo umuntu adaciye bugufi yumva nta kimurega, nyamara aciye bugufi yumva nanone hari ibyo agomba gutunganya. Aciye bugufi imbere y'Imana. Mubabarire rero ibyo byose yatuye, ibyo byose yumva bimucira urubanza, ibyo byaha byose na kamere zose n'ibyamubataga. Reka ace bugufi yemeze kubireka, muhe imbaraga zo kubitsinda ndetse biranduke burundu. Amaraso ya Yesu amweza mutunganye cyane. Ahari yari yakijijwe asubira inyuma none ntabwo aciye bugufi, ntabwo yubaho Uwiteka. Aho yumva inama z'Imana ntazumvire, ariko muhe guca bugufi kandi yubaho Uwiteka, yemere yumva ijwi ry'Imana, yihane by'ukuri nta buryarya nta n'uburiganya. Inyungu nize bimwe urufunguzo rwinjira mu migisha Imana yamuteguriye, kandi none yavuye mu murimo w'Imana yarawuretse arivumbuye. Mubabarire Mwami, ace bugufi asubire mu murimo, kandi nanone yumvire Uwiteka Imana. Ahora bw'ibyo zo muzi zikamugeraho no mu mutima agakomangwa. Mufashe kugira ngo yewe kwivumburira abantu, kuko si bakorera so bamuhamagaye. Uri Imana, uyu muntu uramuzi, musange mufashe. Kandi uyu utarakizwa turabigambirira byaranze, arabigerageza bikanga, ariko nawe arashaka ko yabona yamigisha, arashaka ko yabona nyine data ubukire, icyubahiro n'ubugingo arabishaka. Mumwibutse urufunguzo rw'imigisha yuko ari uko yaca bugufi akubaho Uwiteka. Nawe yihande kuva uyu munsi yandike mu gitabo cy'abakiranutsi. Urakoze Imana kutwumvise, kandi uri Imana inyambabazi. Byose tubisabye mu izina rya Yesu Umukiza wacu, amina. Mana iguhe umugisha muvandimwe. Tugende no gusengera ibyifuzo rero. Tugiye gusengera ibyifuzo. Urwo rufunguzo ruri imbere yawe. Reka Imana yo mu ijuru uyinginge gukimburire ibyo bize. Mva niba ari n'indwara zananiranye, Imana izikure, izikinje, haboneka uburyo, haboneka imbaraga zikiza. Niba ari ibibazo byo mu buzima n'imibereho, Imana ikugire neza. Ibyo wingingira Imana byose urabizi. Mva umaze guca bugufi kandi ukuba Uwiteka ukitunganya, saba Imana ngo nkingurire none ibyanjye bize. Niwe ukingo ntihagire ukinga. Reka tumwinginge nubwo azi kubikwiye kandi ubikeneye, ariko bivuge no mu izina. Byongorera Imana. Hari ibyo abantu babazi, iyo batanazi bibwira Imana. Nakanya gato ariko uce bugufi dusenge. Mana yacu, Mana nziza, Mana ishobora byose, Mana y'urukundo, Mana y'icyubahiro, turagushimiye. Ijambo ryawe ni rizima, rifite imbaraga n'ububasha. Ni ijambo rikingura, ni ijambo kandi rikangura, ni ijambo rihumuriza. Rero data mwiza, Mana yera, ndasengeye umuntu ubwo aciye bugufi akubaho Uwiteka Imana. Reka urwo rufunzo rw'imigisha rugere kuri buri wese. Uyu muntu Mana data ufite ibikingiranywe kandi akumva abikeneye kandi birakwiye, uri Imana itubereye yatugira akamaro. Mana data wa twese, iyo ukinguye ntawe ukinga. Kingura inzugi z'imigisha kuri buri wese mu izina rya Yesu. Mukingurire ubutabazi bwihuse n'amahoro yo mu mutima n'ibyishimo n'umunezero n'impagara amaranye iminsi. Reka muhe Mwami gutuza mu izina rya Yesu Kristo. Mwami ndasenze ngo umukingurire imbaraga zikiza uburwayi, indwara zananiye abaganga. Birashoboka data, uri Imana yamanura ubasha n'ubushobozi agakira izo ndwara mu izina rya Yesu. Nanone kandi afite ibibazo mu muryango we, afite ibibazo mu buzima bwe, afite ibibazo mu mibereho, afite ibibazo by'imyenda, afite ibibazo by'ubukene, afite ibibazo Mana byinshi cyane atashobora kurondora, ariko ubiziranyeho. Ndamusengeye mu izina rya Yesu. Ntatuje, afite impagarara, afite imugerageza, afite imurwanya. Mana turamusengeye mu izina rya Yesu. Data aribaza uko bizagenda naho bizagera nuko bizaba, ariko uri Imana ukingure inzugi z'imigisha. Mwami zimaze igihe zikinze, ariko Mwami niba aciye bugufi akubaho Uwiteka, mugirire neza Mwami, mushoboze abone ubwo bukire ategereje igihe kirekire, kandi abone Mwami wanjye nicyo cyubahiro. Muheza promotion, umuhe byiza byose bamusezeranije Mana data, kandi kurutaho abone ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Uri Imana ibitanga, utimana turandura ku butoni. Uri Imana tuva amabwire, uri Imana tuzi twese, uri Imana bera hose icyarimwe, uri Imana igenzura, uri Imana nibyo mu mabanga yacu ububizi. Uyu muntu ujya kongorera urabizi ibyo avuga, ibyo munihisha, bimuganyisha, bimuriza, bimuraza ishinga, bituma adasinzira, byose urabizi Imana. Muhe gusa guca bugufi, yitunganye, yihane, yubaho Uwiteka Mwami wanjye, maze ubundi Mwami umuhe yamigisha
yifuza mana ubwo bukire nyine cyubahiro n'ubugingo buhoraho mana amaherezo meza mana yo migisha y'imbangikane buri wese arayikeneye y'ibyo umwuka yayiburyo nyine mwami wanjye niba yarakamye yaracizinaye mwami wongere imbaraga z'Imana z'umukabera zongera zimwuzure impano z'Imana zigaruke muri we mwami muhamagara wongere wake muri we kandi nanone n'ibyo umubiri fatika bimuhe nyine mugarure byanyazwe nibigaruke mu izina rya Yesu nabone imigisha byagiye bigaruke kandi mwami wanjye mwagurira imbago muteze intambwe mu izina rya Yesu mwami mugenderere mwiyereke mana ashaka kugera mwami muhatwoko uhamugeze mwami umugeza heza kandi muvana umugizi umushira mu bundi ndagushimiye mana ndaguhimbaje kuri Imana ibasha gukora nibirenga cyane byo dusabye kuko zibidukwiriye kandi kurutaho ukazaduha amaherezo meza tukabona ubugingo byose tubisabye Imana mu izina rya Yesu mukiza wacu.